Abakunzi ba Bright Pages, turabaramukije, mugire amahoro. Tugarutse mu gice cya kabiri cy'ibisakuzo. Turabashimira cyane, mwaduhaye inyunganizi. Kuri uyu munsi rero, muri iki gice cya kabiri tubafitiye ibisakuzo tugiye gutangirana na mugenzi wanjye turi kumwe, kuko ntawakwisakuza ari wenyine. Ndanzika mpereye ku gisakuzo cya mbere, ndasakuza mugenzi wanjye nawe ansubize. Sakwe sakwe. Soma. Sogokuru aryoha aboze. Umuneke. Sakwe sakwe. Soma. Ruganzu araguye n'ingabo ze. Igitoki. Sakwe sakwe. Soma. Karavugira ibuhaniko. Ngicyo. Ingasiye. Sakwe sakwe. Soma. Ayi, napfa nzakira simbizi. Akanyoni karitse ku nzira. Sakwe sakwe. Soma. Inka yanjye nyizirika ku nzira, uyinyuzeho wese akayishitura. Ngicyo. Urutoryi. Sakwe sakwe. Soma. Rukara aratema umuvumba. Urwembe mu musatsi. Uri kubibasha. Sakwe sakwe. Soma. Rukara rw'umwami yicarira abagabo batatu. Inkono. Sakwe sakwe. Soma. Furaziya aceza yicaye. Akayunguruzo. Sakwe sakwe. Soma. Abakobwa banjye bikwije impindu bose. Mirizo y'imbeba. Sakwe sakwe. Soma. Ntizi ibyo bitoki bya so biransaba inyama. Ibibabi by'ibibonobono. Ngaho nguhaye umwanya nawe nsakuza. Iki gice rwose ndumva warataramye, urabibasha, ngaho. Sakwe sakwe. Soma. Ntiritse indobo ikwira hose. Ngicyo. Amagambo yo ku rurembo. Sakwe sakwe. Soma. Mpagaze mu gahinga nyarira bepfo. Imvura. Sakwe sakwe. Soma. Icyo nsasira ntikirama. Ikawa. Wagitoye. Sakwe sakwe. Soma. Nshukuye urwina sinatara. Ngicyo. Igihandure. Sakwe sakwe. Soma. Havuyemo umwe ntitwabimenya. Ngicyo. Ubwatsi busakaye inzu. Sakwe sakwe. Soma. Nagutera rugamwa iganira n'abantu. Icyo nacyo cyica. Telefone. Sakwe sakwe. Soma. Abana b'umwami bicaye ku ntebe imwe. Intoki ku biganza. Yego, wagitoye. Sakwe sakwe. Soma. Undora ndaguha. Imyenge y'inzu. Sakwe sakwe. Soma. Sakuza n'uwo muri kumwe. Ngicyo. Ururimi rwawe. Sakwe sakwe. Soma. Ndi kagufi nahina so. Icyanzu. Twibutse abantu rero, iyo umuntu avuze ngo sakwe sakwe, uramusubiza ngo Soma. Oho, iyo yabikoze uravuga ngo yagitoye. Yego. Uwo ni umuco nyarwanda. Yego. Ku badukurikiranye, muzakomeza kuduha inama n'ibitekerezo, kandi turabashimiye rero. Ntimwibagirwe gukora subscribe kandi ngo munasangize abandi. Turabashimiye, amahoro n'imigisha biva ku Mana bikomeze bijyane bibane namwe. Turabashimiye, naho ubutaha.